kana kagahungu kajye nyina kuri piscine koga bageze basanga umugabo wambaye agakabutura gatoya ariko hari ikintu kibyimbye muri ako gakabutura noneho umwana abaganye ati mama atira n'igiki kibyimbye mu ikabutura y'uriya mwana nyina rwose isoni ziramwica abujya musubiza aramubwira ati ni ikofi agafuka agafuka babikamo amafaranga nuko umuhungu kagahungu kamubwira ati mama ariko rero niba yari ikofi ndabona amafaranga yarimo kugenda yiyongera kuko agenda gutera akajisho